nikaza kumenya City TV muri kumwe na Francis nkuko usanzwe ikarere tukurebera hamwe amakipe 16 yabashije kugera muri kimwe cy'umunani cya Euro igikombe cy'Uburayi kiri kubera mu gihugu cy'Ubudage harimo ibihugu urebye umunani muri buri tsinda no kuvuga ngo harimo amapole cyangwa amagroupe abiri groupe A igizwe n'ibihugu bikurikira harimo Allemagne hakabamo Denmark hakabamo Espagne hakabamo Georgie hakabamo Pologne hakabamo Sironi hakabamo Belgique hakabamo n'Ubufaransa groupe B cyangwa itsinda rya kabiri muri kimwe cy'umunani harimo amakipe Ubusuwisi, Ubutaliyani, Ubwongereza, Slovakia, Romani, Uholandi cyangwa Peba, Autriche na Turukiya. Ibyo bihugu uko ari ibihugu 16 nibyo byabashije kujya mu kimwe cy'umunani cy'igikombe cy'Uburayi cyikuye mu Budage. Ibyo bihugu rero bizahura gute? Bizahora dukurikije uko kalendari igaragaza Allemagne cyangwa Ubudage buzahura na Denmark birahura ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu bihure saa tatu iyi match iri hagati y'Ubudage na Denmark iraba saa tatu kuri iyo saha kandi hari cyangwa kuri uyu munsi ku itariki 29 z'ukwa gatandatu hari undi match iri buhuze Ubusuwisi n'Ubutaliyani kugira ngo babashe kugira ibashe kugera muri kimwe cya kane iyo Ubusuwisi n'Ubutaliyani rero nabyo ni match iri saa 12 ni mu kanya rwose mu minota saa tarenze abiri iyo match ni hagati y'Ubusuwisi n'Ubutaliyani iriwe nayo uyu munsi ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu saa 12 indi iri hari muri kimwe cy'umunani ni Allemagne na Denmark nk'uko nari mbabwiye hari aho hari bonekamo ishobora kujya muri kimwe cya kane kuri uyu munsi rero ni imikino ihari muri saa 12 n'indi saa 3 iyo mikino ibiri ko ari ibiri niyo igiye kubanziriza kimwe cy'umunani tukazareba uko zizesuranya ku itariki 30 z'ukwa gatandatu saa 3 ubwo n'ejo ku cyumweru hazaba hari amakipe ari gukina mu kimwe cy'umunani nayo arimo Espagne na Georgie hagati y'ibihugu byose Espagne na Georgie si nazo ni kipe zishobora kuba ziza umuntu atarabasha kumenya isi yabasha kwitwara neza Espagne ntabwo amahirwe menshi ariko ntawabimenya buryo umupira uridunda kuri icyo gihe cyangwa ku dimashi cyangwa ku cyumweru 33 ku gatandatu hari indi match nanone muri tsinda rya groupe B izaba iri kuba yuzaba ihuza Ubwongereza na Slovakia amakipe uko arangahe nayo Slovakia ntabwo nayo ari ikipe yoroshye ariko n'Ubwongereza nabwo nk'uko dusanzwe tubuzi tugiye kuzirebamo izabasha kujya mu kimwe cya kane kirangiza n'aya makipe azaba ejo ku cyumweru kuwa mbere hazaba hari muri groupe A itsinda rya groupe A ririmo Portugal izaba ihanganye n'igihugu kindi kidakunda kuba kizwi cya Sironi iki gihugu rero cya Sironi nacyo ntigikunze kuba kizwi ariko kizaba gihanganye na Portugal ku gihe ku itariki kuri iyo tariki nanone ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mu itsinda iyo none bizaba biri mu kiparalele itsinda rya groupe A ku itariki ya mbere nk'uko nari mvuze hari Ubufaransa n'Ububiligi nabyo bizaba biri mu kwesura na saa tatu iyi match ya Portugal yo izaba ku itariki saa 12 mu gihe indi izaba saa tatu ni ukuvuga ngo Ubudage cyangwa sori Ubufaransa n'Ububiligi zabihanganye ntituramenya ngo ni iki Ubufaransa buzakomeza uyu uzakomeza ariko muri itsinda ni imwe izajya mu kimwe cya kane mu gihe kuri ku itariki ebyiri maridi cyangwa Tuesday ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa karindwi saa 12 hari umukino wa Romani n'Ubuholandi naho ni abamenya ngo ikipe niyo izabasha kujya mu kimwe cya kane
ukuvuga ngo birateka nuko izabasha kugira ngo kera mbere iganye ukuvuga ngo izishyize amahirwe menshi muri yo cyangwa izabigaragaza n'izabasha gutsinda umukino. Kuri uyu munsi kuri uyu wa kabiri nanone hari indi mukino wa kabiri uzaba saa tatu za nijoro ku itariki ebyiri z'ukwa karindwi uzahuza Autriche na Turukiya, naho hazabasha kubonekamo imwe izabasha kujya muri kimwe cya kane nk'uko bigaragara kuri iyi ngengabihe. Nk'uko tumaze kugaragaza amakipe muri kimwe cy'umunani uko azagenda ahura nuko n'amatariki n'isaha, muri kimwe cya kane izizabasha kugeramo mu itsinda rya A, kimwe cya kane izabasha kugeramo mu itsinda rya gurupe A, harimo nk'uko twabonye ko naho harimo gurupe ebyiri zigenda zikuruzana, Alemanye na Danemark, Espanye na Georgie, izarokokamo aho ngaho zizahura n'izizava muri rindi tsinda ryazakinwa ku wa mbere ari ryo Portugal na Sironi, Ufaransa n'Ububiligi, ivuga ngo byo bizakina ku itariki eshanu z'ukwa karindwi, niho kimwe cya kane kizatangira. Umukino umwe uzaba saa kumi n'ebyiri ku eshanu z'ukwa karindwi, undi mukino ube kuri eshanu z'ukwa karindwi saa tatu z'ijoro. Mu itsinda rya B twakwita ko rizaba ririmo ibihugu Ubusuwisi, Ubutaliyani, Ubwongereza na Slovaki. Ibyo bihugu uko ari ibizizarokokamo zizahura muri iyo ko hari amakipe ane zizahura ku wa gatandatu tariki ya gatandatu saa kumi n'ebyiri zihuriye muri kimwe cya kane. Indi mukino uzaba icyo gihe ku wa gatandatu tariki esheshatu z'ukwa karindwi saa tatu ni umukino uzahuza izaba yarokotse hagati y'Ubuholandi, Romania, Autriche na Turukiya. Ubwo mikino yubatse ni ku ngengabihe igaragaza uko ibikombe by'Uburayi kujya muri kimwe cya kane ihagaze. Uyu mukino wa kimwe cya kabiri rero ku mpande zose umwe uzaba kuri ku itariki izabe ku wa kabiri ku itariki icyenda z'ukwa karindwi saa tatu, undi ube ku icumi ku wa gatatu ku itariki icumi z'ukwa karindwi saa tatu uzahuza ubwo amakipe tuzaba twabashe kumenya, hanyuma finali izaba ari ku cyumweru ku itariki cumi n'enye z'ukwa karindwi saa tatu. Ni mu gihugu cy'Ubudage imikino iri kubera. Ubwo rero nabashigaza ko uzabasha kureba tuzagenda tubagezaho ko buri mukino uzagenda igenda nuko yageze mu kimwe cya kangahe cya kabiri cya kane uko yageze kuri finali ko byagiye bigenda umukino uzagenda urangira tuzagenda tubaha komanteri tugerageza kureba uko ikipe yagiye yitwara. Murakoze, mukamama Francis, ciao ciao.